turi hano kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Mbere ya byose genda banza kwivuga, nitwa Maturo Joseph Sarto, ndi kumwe na mwene data wundi nawe yakwivuga kugira ngo dutangire kuganira ku ijambo ry'Imana. Amen. Imana ibamugisha cyane. Nanjye nitwa Rwagatare François Xavier. Nifuje kubana namwe mu kiganiro. Kuri shene ho rwose maze kuba umusangwa. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero nkuko dusanzwe tubimenyereye, ni shene ya YouTube Igihe cy'Ubuntu TV niyo turi kuganiriraho. Tukaba mu by'ukuri hari ikiganiro tugiye gukoreraho kuri shene ya YouTube Igihe cy'Ubuntu. Ni ikiganiro dutangiye, ntabwo turi abashyitsi kuri shene y'Igihe cy'Ubuntu. Yego. Ariko ikiganiro tugiye gutangiriraho ni ikiganiro gisa nkaho ari gishyashya, cyitwa ibyo ugutwi kutigeze kumva. Ibyo ugutwi kutigeze kumva nicyo kiganiro tugiye kuganira muri kano kanya tugiye gutangira. Mu by'ukuri ni ikiganiro tuzajya dukomeza dukora, gishobora kuzajya gikorerwa ahatandukanye, haba ku zindi mbuga nkoranyambaga cyangwa kuri radio cyangwa se ahandi hantu hatandukanye. Uko umwe azajya agenda dushoboza, niko tuzajya tugenda dukora icyo kiganiro, tuganira ku byo ugutwi kutigeze kumva. Rero mbere ya byose twabanza tugasenga kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Rero ndagusaba Xavier kugira ngo dufashe gusenga Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Karibu. Imana umugisha. Reka dushime umwami Yesu. Murengeze ubugingo bwacu Yesu Kristo. Turagushimiye kuko ari ukuriye gushimwa iteka ryose. Tugushimiye kugira neza kwawe n'imbabazi zawe. Tugushimiye ubuntu udushikamishije mu mwami, akaba ari bwo butugejeje muri uyu mwanya kugira ngo dusangire murengeze ubugingo bwacu ibyo waduhereye ubuntu, kugira ngo data mwiza imitima yacu imurikirwe n'umucyo. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo, twiringiye ijambo ryawe n'ubuntu bwawe mwami, kubana natwe dusenga no ku bwa bene data tuzasangira ibyo waduhereye ubuntu muri uyu mwanya, kugira ngo data mwiza turusheho kwishimira mu mwuka wera. Reka rero umwami Yesu ubuntu n'amahoro bibane natwe, ndetse bibane n'abandi bose bazasangira natwe iri jambo ry'ubugingo, kugira ngo dukizwe naryo. Twiringiye tudashidikanya kandi tubisabye twizeye mu izina ry'umukiza wacu Yesu Kristo. Amen. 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 Imana ishimwe cyane. Twari twibagiye kuvuga na Nkuranga turi kumwe, Nkuranga François. Niba nawe turi kumwe. Hanyuma rero mu by'ukuri nkuko nabikubwiye, ikiganiro ni ibyo ugutwi kutigeze kumva. Nibyo tugiye kuganiraho. Rero mbere kugira ngo tuvuge turebere hamwe ibyo bintu ugutwi kutigeze kumva, nagira ngo turebere hamwe iri jambo aho turisanga muri Bibiliya, kugira ngo tubone kugenda hamwe kugira ngo tuvuge ibyaryo. Turasoma mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice ni icya 2. Turasoma duhere ku murongo wa mbere. Yego. Ariko umurongo dushaka n'umurongo wa 9, turageza ku murongo wa 10. Dusome duhere ku murongo wa mbere. Urwandiko n'urwa mbere ubwo Pawulo yandikiye Abakorinto, igice ni icya 2, tugiye guhera ku murongo wa mbere. Haranditse ngo nicyo gituma bene data, ubwo nazaga iwanyu ntaje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga cyangwa mfite ubwenge buhebuje mbabwira ibihamya by'Imana, kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo, ari we Yesu Kristo wabambwe. Amen. Nabanaga namwe mfite intege nke, ntinya, mpinda umushyitsi mwinshi. Nibyo navugaga nkabwiriza ntibyari amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ahubwo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga, kugira ngo kwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'abantu, ahubwo mu mbaraga z'Imana. Amen. Bivuze yuko hari ukwizera guhagararira ku bwenge bw'abantu, hakaba no kwizera guhagararira ku mbaraga z'Imana. Kugahagarara ku mbaraga z'abantu ubwo. Yego. Abantu kuvuga ngo hari ukwizera guhagararira ku bwenge bw'abantu. Yego. Kukagendana n'imbaraga z'abantu, kuko yego kugendana n'imbaraga z'abantu. Ari byo Pawulo yirinze, avuga ati nirinze kubinyoza kugira ngo kwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'abantu. Ariko noneho hakabaho no kwizera guhagararira ku mbaraga z'Imana. Amen. Ku murongo wa 6, icyakora ubwenge tubuvuga mu batunganijwe rwose. Exactly. Ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe cyangwa ubw'abatware b'iki gihe bashiraho. Amen. ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana ari bwo bwenge bwahishwe
imana yaringanije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Mu batware b'iki gihe ntawabumenye ubwo bwenge, kuko iyo babumenya ntibaba barabambye umwami w'icyubahiro. Amen. Umurongo wa 9 ariwo twashakaga, ariko nk'uko byanditswe hagiye gukotinga muri Yesaya ku gice cya 64, ati ibyo ijisho ritigeze kureba n'ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza, keretse umwuka wa wundi umurimo. N'iby'Imana niko biri, nta wabimenya keretse umwuka wayo. Amen. Murumva yuko mu by'ukuri Bibiliya tubwiye ko hari ibintu amaso atigeze abona, hari ibintu amatwi atigeze yumva, n'ibitinjiye mu mutima w'umuntu, n'ibintu bitigeze byinjira mu mutima w'umuntu. Ariko Bibiliya ivuze yuko ngo yari yarabyiteguriye abayikunda. Iri jambo ibyo ugutwi kutigeze kumva n'ibyo amaso atigeze abona n'ibintu bitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, hari ukuntu mbere twabyumvaga yuko ari ibintu bitarabaho, ari ibintu tutarakira, cyangwa se bizaza, twizera hanyuma tukazahabwa biri mu gihe cy'inzagihe. Nuko hanyuma tukaba dutegereje yuko ibyo bintu tuzabihabwa, ariko ubu tukaba tutarabihabwa. Bityo tukavuga tuti rero mu by'ukuri ibintu Imana iduteguriye ni ibintu amaso yacu atarabona, ni ibintu amatwi yacu atarumva, ariko nubwo bwose tutarabireba tukaba tutaranabyumva, bikaba bitaragera no mu mutima wacu, twiringiye yuko Imana izabiduhereza. Niko twabyumva, bigasa nkaho twiringiye ko Imana izabiduhereza nyuma y'ubu buzima, aribwo tuzabihabwa. Ko ari nka zongororano z'abizera, ko ari yo makamba y'abizeye umwami Yesu bazahabwa nibagera mu bwami bwa Data. Yego. Ni ukuvuga ngo uko nguko niko twabyumvaga, ariko iyo tumanutse tukagera ku murongo wa 10 twumva Bibiliya isa nkaho hari ikindi kintu gishya kiri kutubwira. Kuri uwo murongo wa 10 haravuga ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, bya bindi amaso atigeze abona, bya bindi amatwi atigeze yumva, bya bindi bitigeze byinjira mu mutima w'umuntu. Urumva yuko noneho umwuka ngo yabiduhishuriye twebwe. Urumva yuko noneho bitari ibintu dutegereje kuzahabwa mu gihe cy'inzagihe, ahubwo abafite umwuka wayo bo barabifite ibintu. Kuko yakomeje ku murongo wa 11 aravuga ngo umwuka w'Imana abasha kurondora n'amayoberane y'Imana. None tugakomeza Paulo akavuga ngo nose ngo ninde muntu, atanga urugero ati ninde muntu wabasha kumenya ibyo uwundi muntu atekereza, ati reka da, ati ntawe, ati keretse umuntu afite umwuka wawo uri muri we nibwo yabasha kumenya ibyo atekereza. Ati rero ati natwe ati niko bimeze, ati n'iby'Imana niko biri, ati kuko dufite umwuka wayo tubasha kumenya iby'Imana byose ndetse n'amayoberane yayo. Amen. Urumva rero bya bindi amatwi atigeze yumva, bya bindi amaso atigeze areba, bya bindi bitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, Imana yabihishuriye abafite umwuka wayo. Abafite umwuka wayo Imana yarabibahishuriye. Ubwo twakwibaza tuti noneho aya matwi ari kuvugwa n'aya maso atigeze abona ibi bintu, n'ayahe matwi? Ese n'aya matwi y'umubiri? Ese amaso atigeze abona ibi bintu n'aya maso y'umubiri? Ese imitima iri kuvugwa ni iyihe mitima? Ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, iyo mitima itigeze yakira ibyo bintu ni iyihe? Yego. Urakoze cyane mwene data. Tugiye kureba se uwo mutima, kuko ibyanditswe biratubwiye ngo ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, yego, ibyo ni by'Imana yahishuriye cyangwa se yahereye ubuntu abayikunda. Yego. Iyo turebye mu Baroma ibice 8 tukareba ku murongo waho w'8 haravuga ngo erega burya ngo bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ibi ngibi iby'Imana yavugaga hano ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu ni ibi ngibi, kuko ibyanditswe biravuze ngo abari mu butware bwa kamere, yego, ngo ntabwo bashobora kunezeza iki Imana. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ufite umutima wa kamere, yego, uyu nguyu n'ibyanditswe byavuze ngo
ntabwo ibyo umutima we utigeze winjiramo. Ikintu kitigeze kinjira mu mutima w'umuntu w'umutima wa kamere ni iki? Ni ugukiranuka kw'Imana. Yego. Icyo nicyo kintu cyari gihishwe umuntu, cyangwa se nicyo kintu cyari kiri kure y'umuntu wese, kuko uyu muntu uri mu butwari bwa kamere afite umutima, afite amatwi, afite amaso. Rero urumva ko ibyo bintu amatwi atwarabyumvise, ni amatwi n'umutima n'amaso y'umuntu wa kamere. Yego. Kuko uyu muntu uri mu butwari bwa kamere, amatwi ye n'amaso ye, ibyo yumva n'ibyo areba ntibihuye n'iby'Imana yageneye iki? Abayikunda. Ariko ku murongo wa 9 ho bakavuga ngo ariko mwebwe niba ngo ntimuri aba kamere, ngo ahubwo muri abo umwuka. Yego. Ngo niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ati urumva rero noneho abo umwuka nibo imitima yabo yagenewe kumva bya bintu bitigeze byumvwa n'umutima w'umuntu wa kamere. Yego. Aba bahawe umwuka w'Imana. Yego. Nibo amaso yabo areba ibitigeze birebwa n'umuntu wa kamere. Yego. Nibyo amatwi yabo yumva umuntu wa kamere atigeze yumva. Yego. Paulo harahavuga mu Bakorinto n'ubari 12 ati jyewe ubu mundeba hanze umuntu wagiye mu ijuru. Yego. Rya gatatu. Ati ibyo yumvise nibyo yabonye, ndetse nabibabwira ntimwabasha kubyumva. Kubera iki? Uyu muntu wageze muri no dimension y'ijuru rya gatatu, hano Paulo agavuze yuko ibyo yumvise, ibyo yabonye ntibiri mu bivugwa, ntibiri no mu bya imitima ya kamere ishobora gusingira. Yego. Bivuze yuko uyu muntu w'umwuka wenyine niwe wahawe, cyangwa se niwe wasezeranijwe kumva no kubona ibyo amatwi n'amaso y'umuntu ategeze agira ate abona. Imana igumugisha cyane. Rero nakwerekaga ngo uyu muntu ni uwuhe? Tubonye ko uyu muntu wa kamere udashobora kunezeza Imana niwe ufite amatwi n'amaso n'umutima utarigeze usingira iby'Imana yasezeranije. Kuko ririya sezerano Imana yatanze hariya ngo umurongo usoza urasoza uvuga ngo n'iby'Imana yageneye abayikunda. Ubwo no kuvuga ngo nta guciye mu ijambo, impamvu Bibiliya yavuze ngo ibintu amaso atigeze kureba. No kuvuga ngo ibintu amaso atigeze kureba, ibintu amatwi atigeze kumva, n'ibintu bitigeze binjira mu mutima w'umuntu. Wavuze nk'uko wabisomye mu Baroma yuko amaso n'amatwi n'umutima bivugwa ni umuntu w'inyama n'amaraso. Kuko umuntu w'inyama n'amaraso niwe udashobora kumenya Imana, niwe udashobora kumenya iby'Imana yagambiriye. Rero no kuvuga ngo urumva Paulo yavuze ati rero ati mu by'ukuri ati ariko abafite umwuka wayo, abafite umwuka w'Imana bo ibyo bintu barabyumvise rwose, Rero no kuvuga ngo birashoboka yuko n'uyu munsi hashobora kuba hariho umuntu utaramenya ibyo ngibyo Imana yahishuriye abayikunda. Utarumva ibyo bintu Imana yahishuriye, amatwi akaba atarumva, kubera yuko Imana yagennye yuko icyaremwe gishya cy'umwuka aricyo kimenya iby'Imana yateguye. Nk'uko nanone Bibiliya itubwira yuko umufuka ushaje bitashoboka yuko wawusukamo vino nshyashya ngo bikunde, ntabwo byakunda. No kuvuga ngo umufuka mushya niwe ugomba gusukwamo vino nshyashya. Bivuze ngo rero uyu muntu w'umwuka niwe wenyine ubasha kumenya iby'Imana, niwe wenyine ubasha kumenya iby'Imana, ni nawe ubasha kunezeza Imana. Kuko nk'uko wasomye mu Roma twabonye yuko umuntu wa kamere adashobora kunezeza Imana, ahubwo umuntu w'umwuka niwe wagenewe kunezeza Imana. Ni nawe wanagenewe no kumva bya bindi. Kuko ni ukuvuga ngo uyu muntu witwa ko ari uw'umwuka, hari igihe mbere atari uw'umwuka, yari umuntu wa kamere. Urumva icyo gihe rero yari umuntu wa kamere, nibwo amatwi ye atabashaga kumva, nibwo umutima we wari utarakira ibyo bintu, kubera ko yari akiri uwa kamere. Ariko noneho igihe amaze guhindukira akaba umuntu w'umwuka, bya bindi amatwi yatumvaga mbere, bya bindi amaso yatarebaga mbere, iyo amaze guhinduka umuntu w'umwuka, noneho bya bindi, kuko aba afite umwuka w'Imana. Kandi Bibiliya ikaba yatubwiye yuko umwuka w'Imana, ufite umwuka w'Imana
abasha kumenya ndetse n'amayoberane y'Imana. kuko byanditswe yatanze urugero Pawulo avuga ngo mbese ninde ushobora kumenya Ibiri mu wundi. ibyo umuntu atekereza. Yego. Ati kereka umwuka wawe Yego. uri muri jyewe. Yego. Ngo umwuka wawe uri muri jyewe nabasha kumenya Icyo ntekereza. Yego. Ati n'iby'Imana niko biri. Ni ukuvuga ngo Imana yahaye umwuka wayo abayizera kugira ngo bamenye cyangwa se kugira ngo bagabane ibiri mu mutima w'Imana ku mwuzuro. Yego. Nk'uko yabibageneye. Yego. Mu yandi magambo nta bwiru buhari ku bahawe umwuka w'Imana n'iby'Imana itekereza. Yego. Kuko bahawe umwuka wayo babasha kumenya n'iki n'iby'Imana itekereza. Yego. Kubera yuko ijambo ry'Imana ryo risezeranya abizera akababwira ngo ntimuhagarike imitima ngo kuko ngo nta kizaba ntamenyesheje iki Intore zanyu. ntamenyesheje intore zanyu. Kubera iki umwuka wayo kuko uri muri bo kandi bawuhawe nk'umugabane babasha kumenya ibiriho biba n'ibyenda kuba. Yego. Kuko ari bafite umwuka w'Imana. Kuri cya gice cy'umunani cy'Abaroma umurongo wa 14 havuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose Yego. nibo bana b'Imana. Havuga ngo abafite umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Yego. Aba rero aba bana b'Imana kuko uko kuba abana b'Imana niryo zingiro ry'iby'umutima n'amaso n'amatwi atigeze kumva Imana yahaye iki yahaye abayikunda. Kubera yuko kimwe mu byari biyoboye ibindi ibyo umuntu atigeze kumva uriya muntu wa kamere. Yego. Wa kamere umuntu ufite umutima wa kamere akagirwa umwana w'Imana. Yego. Kandi agahabwa umwuka w'Imana. Ibyo kuri uwo muntu ni kimwe mu bintu atigeze yumva n'amatwi ye atigeze yumva. Kuko uriya muntu wa kamere nubwo iri sezerano ry'Imana atigeze ryinjira mu mutima we suko nta kindi kinjiye mu mutima we cyarinjiye ndetse n'amaso ye nawe yarabonye. Ariko ibyo yabonye ibimuzanira urupfu kandi nirwo rupfu atuyemo na bugingo n'ubu. Ariko umucyo w'Imana wo uza muri wa mutima no muri ya maso aribwo bwa mbere. Noneho agahabwa isezerano ry'uko ati ibyo rero umutima utigeze ubona ugerwamo n'amaso atigeze abona ati ibyo byose nibyo Imana yageneye iki abayikunda. Imana iguha umugisha cyane. Reka dusome nanone mu Baefeso ku gice cya 3. Yego. Abaefeso igice cya 3 umurongo turahera ku murongo wa mbere. Yego. Pawulo arandikira itorero ry'Abaefeso ku gice cya 3 duhere ku murongo wa mbere handitse ngo nicyo gituma giyewe tugiye kureba noneho ibyo ngibyo amatwi atigeze yumva. Yego. Ibyo ngibyo amatwi atigeze yumva. Tubonye ayo matwi yavugwaga n'ayo maso yavugwaga n'uwo mutima wavugwaga ko ari umuntu w'inyama n'amaraso kuko uwo muntu niwe utarigeze amenya Imana. None tugiye kureba ibyo bintu noneho ibyo bintu bitigeze byumvwa. Ibyo bintu bitigezwe byumvwa, ibyo bintu bitigezwe biribwa n'ayo maso, ibyo bintu bitigezwe byinjira mu mutima w'umuntu wa kamere n'ibibi. Ku murongo wa mbere handitse ngo nicyo gituma jyewe Pawulo ndi imbohe ya Kristo Yesu mbohewe mwebwe abanyamahanga kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'Imana nahawe ku bwanyu ko mpishurirwa ubwiru bwayo mwiyerekwa nk'uko nabanje kwandika mu magambo make. Namwe nimuyasoma muzirebera ubwanyu uburyo menye ubwiru bwa Kristo koko. Ubwiru bwa Kristo koko ubwo ntibwamenyeshejwe abana b'abantu mu bindi bihe. Ubuki ubwiru bwa Kristo ntibwamenyeshejwe abana b'abantu mu bindi bihe nk'uko muri iki gihe intumwa ze zera n'abahanuzi babuhishuriwe n'umwuka. Amen. Urumva neza noneho Pawulo arabisobanuye. Asobanuye yuko hari ibintu bitigeze bimenyeshwa abantu. N'ubwiru. Ati n'ubwiru bwa Kristo. Ariko nanone ashoje avuga yuko ibyo byahishuriwe byamenyeshejwe intumwa n'abahanuzi kubw'umwuka w'Imana.
urumva yuko none ahuje nabyo bindi yavugaga mu Bakorinto abandikira avuga neza yuko umwuka w'Imana ari utumenyesha ibyo bintu ati rero intumwa n'abahanuzi babimenyeshejwe bya bindi bitigezwe ibyo bwiru bwa Kristo intumwa n'abahanuzi babimenyeshejwe kubw'umwuka w'Imana rero bya bindi twabonye ibyo amatwi atigeze yumva ibyo amaso atigeze abona tubonye yuko ari ubwiru bwa Kristo ari ubwiru bwa Kristo yego hari icyo warugiye kuvuga icyo nanjye kuvuga nta kindi nuko nk'uko ijambo ry'Imana ribivuze aho ngaho ubwo bwiru bwa Kristo nibwo bwonyine butigeze bumenywa n'umuntu yego ubwiru bwa Kristo hano nk'uko Paulo abivuga nibwo bwonyine butigeze bubonwa n'amaso y'umuntu yego atariko kubw'umwuka wayo yego kubw'umwuka w'Imana twahawe yego intumwa n'abahanuzi barabivuze babihishuririwe na wa mwuka yego urumva umwuka w'Imana niwo utubonesha kandi ukatwumvisha iby'Imana yasezeranije abayikunda nicyo rero nari kuvuga ngo umwuka w'Imana urumva ko ari cyo kimataringa kuko twabonye ko bwa bwiru yego ni Kristo yego ariko kandi Kristo ntubasha kumuhishurirwa udafite umwuka w'Imana kuko umwuka w'Imana niwe ubasha kudekoda bwa bwiru bw'Imana hari ikindi no kuvuga ngo urumva hari imyumvire twari dufite mbere ku buryo wenda hari igihe nashoboraga kuba nasoma nka Bibiliya nakumva ntayumva cyangwa se wenda nahura n'umuntu wize Bibiliya twaganira namubaza ikintu akambwira ati rero namubaza ikintu akaba wenda atagisobanukiwe akambwira ati rero mu by'ukuri ati iby'Imana ni amayobera matagatifu ati iby'Imana ni amayobera matagatifu ati ntabwo ati ibintu mbese nko mu byo bwo kumbwira yuko hari ibintu by'Imana tutagomba kumenya cyangwa se ati Bibiliya ni inyanja ngari ati Bibiliya ni inyanja ngari ati rwose ati kandi ni inyanja igomba kogwamo n'umuntu yizi urumva nko mu rwego rwo kutwereka yuko mu by'ukuri Bibiliya nubwo bwose tuyifite nubwo bwose tuyisoma ariko hari ibintu tudashobora kumenya bimeze nk'ubwiru tudashobora kumenya butahawe abantu urumva ariko no kuvuga ngo wenda iyo myumvire twari dufite bitewe n'ibyanditswe twagiye dusoma urumva birahabanye cyane kubera yuko no kuvuga ngo biramutse biri amayobera twaba tudafite umwuka w'Imana kuko Bibiliya tubwiye yuko umwuka w'Imana abasha kurondora n'amayoberane y'Imana n'amayoberane y'Imana ibyo bivuze ngo ndamutse mfite umwuka w'Imana nta kintu na kimwe cyaba kikiri amayobera nuvuga ngo niba bimbereye amayobera nta mwuka w'Imana mfite ni ikimenyetso cy'uko ukiri muri babandi amaso atigeze abona urakoze cyane ni ikimenyetso cyo kwerekana yuko nta mwuka mfite w'Imana kuko mu gihe cyose nzaba mfite umwuka w'Imana nzabasha kumenya ndetse n'amayoberane y'Imana kuko niko Bibiliya yavuze yatanze urugero avuga ati rero nta muntu ushobora kumenya ibyo uwundi muntu atekeretse ufite umwuka wa wundi rero niba dufite umwuka w'Imana tubasha kumenya umugambi w'Imana wose tumenyeshejwe n'uwo mwuka aribyo none Paul yabwiye Abefeso ati ubwiru bwa Kristo burahambaye cyane ntimwigeze umenyeshwa abana b'abantu mu bihe byatambutse kuko mu bihe byatambutse nta cyaremwe cy'umwuka cyari kiriho nta cyaremwe cy'umwuka cyari kiriho niyo mpamvu nta wigeze abimenyeshwa niyo mpamvu nta wigeze abimenya kuko uwo mutima mushyashya nta wari ubufite ariko noneho akavuga ati uyu munsi kubera yuko habonetse ikiremwa gishya kuko habonetse abafite umwuka w'Imana ubu noneho ibyari inzozi ibyari ubwiru bitigeze bimenyekana ibyari amayoberane uyu munsi ntabwo bikiri amayoberane uyu munsi byaramenyekane bimenyekanishijwe n'uwo mwuka w'Imana dufite yego Imana ishimwe cyane gusa wari ukomeje uti hari ababitekerezaga babitekereza batya ko iby'Imana itigeze iby'abantu batigeze bamenya imitima y'abantu itigeze y'amaso yabo atigeze abona tukabirebera wenda mu maso nk'ayabona cyangwa se amatwi nk'aya ngaya nuko buri gihe iyo Imana ivuga ibibwira umuntu w'umwuka kubera yuko bisa nkaho isezerano ry'agakiza ari byo amatwi atigeze yumva n'umutima w'umuntu utigeze ubona iryo sezerano n'ubuzima burigize
kubyimurira ikindi gihe yego ni ikimenyetso cyo kutamenya ndetse ni n'ikimenyetso cyo kwibwa, kubera ko Imana yaturinganirije agakiza ikaturinganiriza hano kugira ngo iby'Imana yibwiye tubisengire uyu munsi. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana, yego niwumva ijwi ryanjye ntiwinangire iki umutima. Kubyimurira ikindi gihe ngo wenda nibajya mu ijuru, ngo wenda niba, ni ikimenyetso cyo kugira ngo hari agakuru kamwe umuntu ugize kutubwira, byasaga nkaho abanyacyubahiro bari baho baganira muri ino si, umunyacyubahiro umwe wo mu by'idini n'undi munyacyubahiro umwe wo mu bya politiki amubwira ati ariko se mwebwe ko muhora rwose mukunzwe mutajya muva kuri topu, ati kandi twebwe dukora ibishoboka byose. Ubwo n'umunyapolitiki amubwira ati ariko hashira umwaka na manda tubadutoreye itararangira bagatangira bakatwigaragambyaho, ariko mwebwe muhora mupfukamirwa musengwa, ati kandi rwose ntabwo mujya muva kuri topu. Aramubwira ati mwebwe ikosa mukora ikosa ryo kwiringiza abantu ibintu bazabona bakiriho, ariko twebwe turababwira ngo nimwihangane, ibyo tubabwira muzabibona mwaragize muti, muzabibona mwarapfuye, kandi ntawe urapfa ngo azuye, kandi bababwira ati mwarambeshye. Rero twebwe turavuga ati wowe nimba ucitse intege, ibyo n'akazi kawe, ariko ibyo twakubwiraga bari kuzabibona. Yego, urumva mu by'ukuri politike cyangwa se uyu muntu wo mu by'idini, uyu mwuka bakoresha ni nawo unakoreshwa na bugingo n'ubu kubabwiriza ijambo ry'Imana. Nuko isezerano ry'agakiza, ubuzima Imana yageneye abayikunda, nuko babwimurira ngo inyuma ya rusororo, cyangwa se umuntu amaze gufata igendo ubwo uzaba ubibona. Oya, nuko isezerano ry'agakiza iby'Imana yaringanirije abana bayo, nuko yabitugeneye kugira ngo, kuko mu ijuru nta murimo w'ivugabutumwa uzaba uhari, mu ijuru nta murimo wo kwirukana abadayimoni uzaba uhari, mu ijuru nta murimo wo gukiza indwara uzaba uhari, mu ijuru nta mwijima uzaba uhari ngo tuzajya kumurikayo. Ni ukuvuga ngo isezerano ry'agakiza ryahawe abana b'Imana kugira ngo iby'Imana yaturinganirije tubibeho mu mwuzuro kandi uyu munsi. Kuko Yesu yaravuze ngo muri umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi, ngo muri umucyo w'isi. Rero nutekereza umucyo w'isi, nutekereza umudugudu uri ku mpinga y'umusozi, ntugire ngo ni mu ijuru uzajya kumurika, kuko umucyo ukenewe hari umwijima. Mu ijuru nta mwijima uriyo. Rero isezerano ry'agakiza n'ubuzima bwaryo na bagaje yose, aho kuyifuza ni nk'aho waba utekereje ko Imana ariyo itubereye imbogamizi yo kutabihabwa. Rero iby'Imana yasezeranije abayikunda, ndagira ngo mvuge ngo n'uyu munsi. Yego, amen. Umugisha cyane. Urakoze cyane, ariko wenda hari n'ikindi kintu wenda dushobora gutekereza. Yego. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu uyu munsi ushobora kuvuga ngo noneho ibyo bintu Imana yasezeranije abayikunda, yego, uyu munsi ndabifite. Yego. Hari uko nshobora kuba mvuga yuko uwo munsi mbifite, kubera ko hari ukuntu twigishijwe Imana, wenda nkaba nshobora kuba nibwira yuko wenda kuba mfite ibyo ngibyo Imana yasezeranije abayikunda ari ukuba mfite itorero runaka nteraniramo, nubahiriza amabwiriza mpawe, yuko nshobora kuba wenda nterana, yuko nshobora kuba nsengera ndirimba muri korali, yuko nshobora kuba mbese mfite nkurikiza ibisabwa byose byubahiriza itorero cyangwa se ibyo itorero rinsabwa. Bityo nkaba numva yuko iby'Imana yasezeranije abayikunda bifite. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri tugomba no kureba ibyo bintu Imana yasezeranije abayikunda muri detaye. Ibyo bintu Imana yasezeranije ibyo ngibyo Paulo yise yuko ari ubwiru bwa Kristo, bitigeze bimenywa n'abantu, kuko birashoboka yuko n'uyu munsi nshobora kuba nibwira yuko mbifite cyangwa se mbizi kandi ntabifite. Sibyo? Kuko Bibiliya ivuga yuko umutima w'umuntu ushukana kurusha ibindi bintu byose. Rero nshobora kwibwira yuko uyu munsi mbifite cyangwa se nakiriye ibyo bintu, ubwo bwiru bwa Kristo, kandi ahubwo narakiriye ubwiru bwa Satani kuko nabwo burahari. Kubera yuko nta gihe na kimwe iyo Paulo yandikira none itorero ry'Abakorinto ku igice cya 2 umurongo wa 2 igice cya 11 umurongo wa 14, Bibiliya ivuga yuko Satani hindura nk'amarayika w'umucyo. Rero nawe ushobora kuza akakubwira ati rero ati bya bindi Imana yakugeneye ni ibi ngibi,
kuko yihindura nk'amarayika w'umucyo akaguhereza bagaje akaguhereza irishurirwa rindi akaguha umudendezo ariko bitari ukuri nawe bitari ukuri ku buryo nawe uhagarara ugahamya ukavuga uti nzi iby'Imana yahishuriye abayikunda urumva ariko nyamara mu by'ukuri kubera ko bibiri tubwira yuko satani yihindura nk'amarayika w'umucyo ibyo mfite bikaba atari byo by'ukuri urumva bikaba atari byo by'ukuri rero no kuvuga ngo birasaba yuko tumenya noneho bwa bwiru bwa Kristo bwari bwarahishwe abantu kuva kera nubuhe mu magambo makeya cyangwa se muri detail yego mani gumugisha cyane rero wenda sinzi urabona mu rwandiko rwa Yohana wenda urebe mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 4 umurongo wa 12 yego nk'icyanditswe nanone gishaka urwandiko rwa mbere igice cya kabiri ibice 4 umurongo wa 12 Paulo ni Yohana avuga ngo uhereye kera kose ntihigeze kubaho umuntu wabonye Imana nyamara nidukundana Imana iguma muri twe urukundo rwayo rugatunganirizwa muri twe rwose amen hano Yohana aravuze ngo uhereye kera kose mu bihe byose ati ntabwo higeze habaho umuntu wagize ute umenya Imana wabonye Imana ati nyamara urukundo rwayo rutunganirijwe muri twe ati nyamara urukundo rwayo iyo rutunganirijwe muri twe umurongo wa 12 ngo uhereye kera kose ntihigeze kubaho umuntu wabonye Imana nyamara nidukundana Imana iguma muri twe urukundo rwayo rugatunganirizwa muri twe rwose yego ngo iki nicyo kitumenyesha ko tuguma muri yo yego nayo ikaguma muri twe yego nuko yaduhaye umwuka wayo amen urumva rero umwuka wayo yego urona still nkuko twabitangiye tubivuga Imana iracyakomeza kugaragaza yuko nta muntu wigeze uyibona kuhereye kera kose ariko igahamye ikavuga ati noneho dora babashije kuyibona ubu ni bino bihe ntago tukivuga ko ntago tugikotinga gutya ko uhereye kera kose nta muntu wigeze ubona Imana kuko ubwo twahawe umwuka wayo twabonye iki twabonye Imana yego ahubwo ni ukumenya ngo mbese kuko uyu mwuka abantu cyangwa se abantu dushobora gutekereza ngo uyu mwuka w'Imana kuko iyo tuvuze umwuka w'Imana abantu batekereza nk'ikintu nk'ukuntu umuntu yifata yego batekereza nk'ukuntu umuntu yigira batekereza nk'ukuntu umuntu avuga ngo umwuka w'Imana ubwayo uko umuntu yakira umwuka w'Imana uyu mwuka w'Imana ahubwo nawo wavugwaho kugira ngo kuko urabona ko password ni umwuka w'Imana no gutunga umwuka w'Imana kuko nkuko warumpayeho urugero yego avuga uti buri muntu wese ashobora kugenda agakurikiza ibisabwa naho ateranira naho asengera ati akibwira ko ibyo bimuhesha umwuka w'Imana undi akavuga ati umwuka w'Imana ubwo njya ngira imyifatire runaka mu gihe runaka ndiho nsenga ati ubwo umwuka w'Imana ubana nanjye umwuka w'Imana rimwe na rimwe ushobora hari igihe abantu bawubwira abandi nko kurebera uko umuntu ushobora kwifata nko kuvuga mu ndimi nko kuvuga ibintu abantu batumva noneho bigatekerezwa ko uwo mwuka w'Imana ko ari cyo umwuka w'Imana ariko ibyanditswe byera birabigaragaza neza yuko umwuka w'Imana ari umwuka wa Kristo abahishuriwe ki bwa bwiru yego abahishuriwe bwa bwiru kandi bwa bwiru ni Kristo kandi uwo Kristo ni nawe byiringiro by'ubwiza uwo rero Kristo umaze guhishurirwa wa mutima ni nawe uhabwa umwuka we yego kugira ngo amuhishurire ubugari n'impamba yose ikubiye muri Kristo Yesu kugira ngo umuntu w'Imana abe yuzuye kandi afite ibimuhagije byo urabona dufashe urugero ukuntu twari tumeze kugira ngo turebere hamwe ibingibi Bibiliya iri kuvuga yuko ari ibintu amaso atigeze abona n'ibintu ugutwi kutigeze kumva ubu ngubu turi kuganira kuri iryo zina ry'ikiganiro gusa kugira ngo
tusobanure ibyo ugutwi kutigeze kumva, ariko ntabwo muri kano kanya twasobanura twavuga ibyo ugutwi kutigeze kumva ngo tubivuge byose tubirangize, ntabwo byashoboka. Ahubwo turi kuvuga iryo zina ibyo ugutwi kutigeze kumva, aho turisanga muri Bibiliya no kwintroducing iryo zina gusa. Hanyuma mu by'ukuri mu bihe biri imbere tuzakomeza turebera hamwe ni ibiki ugutwi kutigeze kumva. Kubera yuko urumva no kuvuga ngo mbere Bibiri ivuga yuko twari abanyabyaha, yuko abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ugukiranuka kw'Imana. Kandi Bibiri kongera ikavuga yuko ubugingo bukora icyaha buzapfa. Ni ukuvuga ngo ikintu twari dugenewe, icyo twari dukwiriye ni urupfu, ni ukurimbuka, ni umuriro, ni igihano cy'iteka, nibyo twari dukwiriye. Hanyuma noneho nk'uko tubisoma muri Yesaya ku gice cya 63 umurongo waho wa 4, aho Bibiri ivuga ngo nari naragambiriye umunsi wo guhura inzigo, ati noneho n'umwaka w'imbabazi uratashye. Urumva ni ukuvuga ngo twari turiho twebwe tugenewe urupfu, tugenewe igihano, tugenewe umuriro. Urumva ibyo nibyo byari umugabane wacu, ibyo nibyo byari umugabane wacu. Ariko noneho mu mwanya wo guhabwa ibyo ngibyo, ahubwo duhabwa imbabazi, duhabwa ingurane idafite aho ihuriye na cya gihano cy'iteka. Wenda dutanze urugero, sinzi niba twabona wenda urugero mu by'ubu buzima twatanga bihona n'icyo kintu twakorewe, ariko none reka dupfe kugereranya byibuze wenda. Ubu kano kanya nshobora kuba ndi umunyabyaha, ibyo byaha byanjye mbyemera, hanyuma noneho nkajya mu rukiko bakankatira gupfa. Bati wowe wakoze ibyaha by'indengakamere, nanjye kandi ntabishidikanya mbyemera, hanyuma nkakatirwa gupfa. Hanyuma noneho ku munsi nakagombye gupfira, ku munsi nakagombye guhabwa cya gihano cyanjye cyagomba gushyira mu bikorwa, aho kugira ngo ngihabwe, ahubwo bakambwira bati ugizwe perezida wa repubulika, umva nari ibintu bidafite aho bihuriye na gatoya nibyo nakagombye guhabwa. Urumva ibyo bintu kugira ngo nzabyiyumvishe mu matwi yanjye, koko ari byo byanjye, nabyo ubwabyo byangora. Ngo umunsi wo gukatirwa ahubwo ukaba wo kwinjizwa muri perezidansi, ukaba wo guhabwa ubutware, ukaba wo guhabwa ububasha n'ubushobozi bwose. Urumva ni ukuvuga ngo ibyo bintu ushobora kutabyakira. Ari nayo mpamvu uyu munsi habaho hariho ikibazo gituma mu by'ukuri tutamenya izo mbabazi twagiriwe, nuko duha agaciro igihano twakagombye kuba twarahawe. Urumva ntiduha agaciro imbabazi twagiriwe kubera uburemere bw'ibyaha twari twarakoze n'igihano twakagombye guhabwa. Ibyo bintu kubera ukuntu bihabanye, ni ukuvuga ngo igihembo twahawe gihabanye kure cyane n'igihano twakagombye guhabwa. Niyo mpamvu kubyakira bitugora. Ari nayo mpamvu kubera kwangirika k'umuntu kwa wa umuntu yarangiritse kugeza ubwo Imana imubabare wagakomeza akicira, we akakomeza akiyumva ko ari umunyabyaha, kandi noneho mu gukomeza kwifunga turi abanyabwenge bakomeye cyane. Ashobora gukomeza kwifunga kandi yiyita yuko yakiranutse, yakire bya bindi. Sinzi niba uri kubyumva. Ni ukuvuga ngo nshobora kwifunga, nkomeza kwifunga kandi niyita yuko nakiriye bya bindi. Urumva nkakomeza kuba ndi kugenda mvuga nti byararangiye, nkavuga nti Imana yakoze ibintu, Imana ishimwe cyane, kubera kwibwira yuko hari umurongo runaka ndimo. Urumva ariko nanone mu by'ukuri bya bintu ntarabyakira. Rero twe turi kuvuga bya bindi amatwi atigeze yumva, bya bindi amaso atigeze abona. Mu by'ukuri ni uguhabwa ibintu utari ukwiriye, ni uguhabwa ikintu utari, kuko icyo twari dukwiriye twakibonye yuko twari urupfu, nicyo cyari ikintu cyacu. Ariko noneho tuza kubwirwa yuko mu mwanya w'urupfu duhabwa ubuzima. Icyo umuntu atigeze yumva ni iki? Icyo umuntu atigeze yumva ni imbabazi no gukiranuka. Ni imbabazi no gukiranuka by'Imana. Ibyo ngibyo nibyo umuntu atigeze yumva. Ibyo ngibyo nibyo umuntu atigeze amenya. Kuko icyo umuntu yumvise ni iki ngiki. Yego. Icyo umuntu yumvise ni cyuko umuntu nagutuka umusubize. Yego. Ijisho rihorerwa irindi. Icyo ngicyo nicyo cyari kiri mu matwi. Ariko icyo umuntu atigeze yumva ni cyuko ngo umwanzi wawe nasonze yego umugaburire. Yego. Icyo kiri mu byo amatwi y'umuntu
Yego. atigeze yumva. nuko twakunzwe imbabazi no gukiranuka. nuko twakunzwe tukiri abanzi. Amen. nuko twakunzwe tukiri abanzi. kandi twebwe mu bumuntu kuko wari ubitanzeho urugero twari dusanzwe tuzi yuko mu by'ukuri umuntu niba aguhemukiye kumwishyura nta kibazo. Ibyo birumvikana. Nibwo butabera bw'abantu. Nibwo butabera bw'abantu. Ibyo ngibyo rwose umuntu aramutse yumvise yuko nishyuye umuntu wangiriye nabi, ibyo nta gitangaza kirimo. Avuga ati nibyo aramwishyuye rwose ntiyamuhemukiye, twese ntitwabibonaga. Urumva ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nibyo amatwi yacu yari asanzwe yumva. Ariko noneho tuza kubwirwa ikintu. Imana izana ubudasa. Imana izana ibintu tutari sanzwe tuzi yuko noneho tugirirwa imbabazi. Urumva mu mwanya wo kuba twakarimbutse dukundwa tukiri abanzi. Urumva dukundwa tukiri abanzi. Rero ibyo ngibyo mu by'ukuri duhereye ku kintu cy'ibanze, ku kintu cy'ibanze amatwi atigeze yumva. Ni ikintu cy'ibanze amatwi atigeze yumva. Yego. umunyabyaha mu mpagarike iye agahabwa imbabazi kandi imbabazi z'iteka. Kuko impamvu ngo ni imbabazi z'iteka ni uko ijambo isezerano rivuga ngo ibyaha byanyu n'ubugome bwanyu ngo ntabwo nzabyibuka ukundi, sinzabyibuka ukundi. Urumva ibyo mu matwi y'umuntu wa kamere n'uyu munsi niyo ntambara ihari. Yego. Kuba Imana yarababariye abantu muri Kristo Yesu, igihano twari dukwiriye ubwo yarakishyizeho, niko mu Befeso ngo ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we ngo abibambanwa ku giti. Urumva ububi bwacu Imana yabwishyizeho kugira ngo twakire gukiranuka kw'Imana. N'uyu munsi iyo ni intambara ikomeye. Ububi bw'umuntu arabute avuga ati oya, ahari Imana ishobora kuba izisubiraho. Kandi kumva imbabazi nk'uko Imana yazivuze kandi nk'uko yazigeneye abari mu isi, niyo deliverance ya mbere. Isezerano ry'imbabazi ni ry'amatwi yacu atigeze yumva. Isezerano ryo gukiranuka, isezerano ry'urukundo, isezerano ry'ubugingo. Haleluya. Ibyo nibyo bitigeze byumvikana mu matwi y'umuntu. Ariko nanone ku ruhande rumwe umuntu bigasa nkaho yaba afite ukuri. Bigasa kutabyumva ko umuntu dusa nkaho twamuha ukuri. Kubera yuko urumva icyo yakagombye kuba yarahawe ntiyigeze agihabwa. Kudashyikira ibyo bintu ni nkaho yaba ari mukuri. Size niba uri kunyumva neza. Ni nkaho umuntu yaba ari mukuri. Ukurikije we ni nkaho umuntu yaba ari mukuri. Kuko yahawe icyo atakagombye guhabwa. Ibyo yakagombye guhabwa byari igihano cy'iteka. Urumva twe dukurikije abantu. Niyo mpamvu rero mu by'ukuri n'umugambi w'Imana n'uyu munsi impamvu bavuze yuko bikiri ingorabahizi nuko tubona dukurikije twebwe. Ngo dutekereza Imana dukurikije twebwe. Urumva noneho umuntu byasa nkaho ari mukuri. Kubyumva akurikije we kudasingira ubwo bwiru bw'Imana byasa nkaho ari mukuri. Kubera yuko iteka ryose kuko twaze tubivuga umuntu turashaka kugira ngo twumve Imana ariko tuyumvire muri kamere, mu bwenge bwa muntu. Kuko uyu munsi ikintu Imana yabujije Adamu muri Edeni n'uyu munsi nicyo tugikora. Ni ukuba turya kuri kiriya giti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi mu mwanya wo kurya ku giti cy'ubugingo. Kuko iteka ryose mu gihe tuzashaka kumvira Imana mu bwenge bwa muntu dukurikije twebwe ntidushobora gusingira ibyo yatugeneye. Ntabwo bishoboka. Ari nayo mpamvu uyu munsi habaho icyo kibazo cyo kwemera izo mbabazi twagiriwe, tugakomeza kuzumvira mu muntu, tugakomeza kubibonera mu butabera bw'abantu, tukavuga tuti twarakosheje, igihano twakagombye guhabwa ni igikurikije ibyo twakoze. Ariko noneho mu buryarya bwinshi bwacu dufite nuko tubyumvira mu buryo bwa kimuntu kandi tuvuga ko izo mbabazi z'Imana twazakiriye. Size niba uri kubyumva. Urumva za mbabazi
aba yarakiriye ni imbabazi n'ubundi ukurikije we n'ubundi kuko ni imbabazi zigengwa n'ibihe, ni imbabazi zigengwa n'umunsi, kuko usanga asa nkaho ari imbabazi yagize twagizemo uruhare, ku buryo avuga ati ahari buriya ni imbabazi zatewe no kwifata neza kwacu, kwa kutifata neza kwe kutaboneka akavuga ati buriya zagiye, ati za mbabazi zishobora kuba, hanyuma yakwifata neza akurikije we akavuga ati ubu za mbabazi zaje. Ibyanditswe bivuga ngo iki, ngo tukiri abanyabyaha, amen, Kristo yapfiriye abanyabyaha. Umuntu umwe yigeze kumbaza icyo kibazo, arambaza ati umumotari wari untwaye ngiye mu materaniro, arambaza ati ese buriya ari umuntu usenga n'umuntu udasenga, ati buriya Imana ibakunda kimwe? Ntenda gusubirisha ibyanditswe. Ibyanditswe bivuga ngo iki, ngo tukiri abanyabyaha Kristo yapfiriye abanyabyaha. Urukundo rwa Kristo ntirutangira dutangiye guterana, ahubwo rwatangiye kera, ndetse n'ababyeyi bacu bwabo n'abasogokuruza bacu batarakabaho. Kutumva imbabazi no gukiranuka bya Kristo bituma ukomeza gukingiranirwa hanze y'amasezerano, hanze y'umugabane y'iby'Imana yagize ite yavuze, kuko dukomeza kubishingira ku bwenge bwacu nuko twumva ubutabera ukurikije twebwe. Rero icy'ingenzi, umuryango w'iby'Imana yavuze, umuryango wa bya bindi amatwi atigeze kumva, amaso atigeze kubona, ibitigeze byinjira mu mutima w'umuntu, nta bindi, ni isezerano ry'imbabazi no gukiranuka muri Kristo Yesu by'iteka ryose. Kuko iki kintu iyo kitinjiye mu mutima wawe, ni ukuri ukomeza kuba ubuzima bwawe bw'umukristo bukomeza kuba bugengwa na variabilite y'ibihe, kuko urumva buba buzamuka bumanuka. Ariko iri sezerano ry'imbabazi no gukiranuka by'Imana, iyo ubyakiriye usanga ari cyo kintu cya mbere gikomeye umutima w'umuntu utigeze usingira. Nawe tekereza umuntu wajyaga gupfa agahabwa ubuzima by'iteka, kandi ntayongere no kureberwa ahahise. Imana ishimwe cyane. Rero iby'amatwi atigeze yumva, umutima wacu utigeze usingira, nta bindi, ni Kristo we sezerano ryo gukiranuka n'imbabazi by'Imana twagiriwe, maze gukiranirwa kwacu n'ibyaha byacu ntibyibuka ukundi. Iyo ni Imana ibivuga ngo ntabwo nzabyibuka ukundi, nk'uko isi yitaruye ijuru. Imana ishimwe cyane. Urabona ikindi kintu twakongeraho, urabona mu by'ukuri ikintu kigaragaza yuko izo mbabazi z'iteka twagiriwe n'uyu munsi kubyakira mu mitima yacu ari ingorabahizi, tubyerekanira mu mvugo zacu za buri munsi, aho nk'uko twari dusanzwe twabivuze kare, aho twavuze yuko mu by'ukuri dufite uburyo twe tubayeho mbere, dufite uburyo twe tumenyereye ubutabera dukurikije abantu, twari dufite uburyo tuzi Imana, tuvuga tuti Imana ifasha umuntu wifashije. Ntabwo Imana ishobora gufasha umuntu atabanje kugira icyo yifasha. Ariyo mpamvu zino mbabazi z'iteka zidashobora kubonerwa, zidashobora kwakirwa muri iyi myibwire n'iyi mitekerereze, kuko twibwira yuko, kuko uyu munsi kano kanya nshobora kuvuga ngo ubu ngubu nta kazi mfite, sibyo? Nkavuga ngo ubu ngubu ndi gushaka akazi, ngiye gushaka akazi, ariko nintaguruka ngo ndepoze hariya, ngo ndepoze hariya, ntabwo byashoboka yuko nakabona, sibyo? Uko ni mu bwenge bwa muntu, kandi ukurikije logique uko ni ukuri koko. Hanyuma noneho nazabona ka kazi, noneho ubwo nuvuga ngo Imana yo igiye gukora mu kumbonesha ka kazi, ariko mu kujya kudepoza rwa ruhare rwanjye, mu kujya kudepoza hahandi hose rwa ruhare rwanjye, urumva ko Imana ifasha uwifashije, urumva Imana ifasha uwifashije, urumva mu by'ukuri uko niko dusanzwe tubizi mu buryo bwacu bwa buri munsi. Ariyo mpamvu rero Imana igiye gutanga zino mbabazi z'iteka ntabwo yigeze ishingira ku mbaraga z'umuntu,
ntiyigeze ishingira aho umuntu yahereye akaba ageze ahantu akananira. ariko usibye yuko n'iyo myibwirire ari ukwibeshya kubera yuko kuko urumva tuba duhereye hagati ariko mu by'ukuri dutangiriye ku ntangiriro ya mbere kuko njyewe hari umuntu aganiriye nawe ndamubwira nti ariko mbwira ati Imana ifasha uyifashije ndamubwira nti mu by'ukuri yampereje urwo rugero nguhaye ariko nanjye ndamubwira nti nanjye reka ze nguhereza urugero urumva uri kuvuga uburyo Imana ifasha uwifashije ariko utangiye ufite imyaka 25 wararangije kwiga ndavuga ni hoya ntireka tubitangire kuri esikariye ya mbere ujya kuvuka niki wari wifashije kugira ngo Imana igufashe noneho ibona ko interview wowe ujya kuvuka kwawe niki wari wifashije kugira ngo Imana y'intervene wishaka kugira ngo ubihere umaze guca ubwenge wiyitaje ukuri umunyabwenge wamaze kuba advanced kuri wa muntu wa kamere ubwenge bwa kamere nibwo abantu bita ubwenge noneho mbwira wowe ujya kuza hano mu isi niki kintu wari wifashije kugira ngo none Imana ihereho ivuga uti ngiye guhera kuri iki kugira ngo Xavier mufashe abeho urumva mu by'ukuri rero aho ngaho harimo ubwira bukomeye cyane niba nta kintu Imana yigeze iheraho kugira ngo ikureme ni nako nta nicyo yanahereyeho muri rya remwa rishyashya ryatanze imbabazi z'iteka kugira ngo twongere tuba abantu b'umwuka amen urumva ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri iyo myibwirire ya muntu niyo ituma iteka ryose tutakira za mbabazi twahawe bigatuma tugira amatwi atakomeza kumva ibyo twagenewe guhabwa muri buno buzima bwa none. Imana ishimwe cyane. Mu by'ukuri kwangirika k'umuntu kwamugejeje ahantu ku buryo imbabazi yumvaga atazikwiriye ariko agakiza kari hehe? Agakiza kari mu kumva muri Yesaya havuga ngo erega ngo ibyo nibwira ngo bitandukanye n'ibyo mugira mute n'ibyo mwibwira ngo n'imigambi yanjye itandukanye ntaho ihuriye n'ubwenge bw'umuntu. Umuntu rero cyumva umuntu wikompara n'Imana ucyumva ko Imana yashingiye kuri we nk'uwo mugani w'abanyarwanda bavuga ngo Imana ifasha uwifashije iriya ni imvugo y'ikinyoma nge ntemera. Impamvu ntayemera ni gutya buriya abantu bibwira nk'abarusha Imana gukiranuka niho muri Yobu kandi nuva mu 17 havuga ngo mbese umuntu upfa yarusha Imana gukiranuka. Buriya abantu turisumbukuruza ndetse tukihuta tugatekereza Imana nk'abayirusha gukiranuka. None se nimba uvuze ngo Imana ifasha uwifashije iki ni ikinyoma ndetse cyambaye ubusa. Urugero rufatika muri porogaramu ya leta y'u Rwanda mu bantu bafashwa ntabwo uwifashije ntabwo abarimo tubona abantu bahabwa ngo uwifashije uwo rifashije nyine uwo abafasha ni wa muntu utifashije nyine none Imana yo igiye gufasha umuntu akurikije uburyo yifashije umuntu wifashije. None se ubwo iramutse ifasha uwifashije ibya bindi wifashije nakore kugakomeza ukanifasha kuko ntacyo waba ukennye ahubwo Imana ikiri iki n'iki nuko yo ariyo Arufa na Omega. Nuko Imana ariyo tangiriro ikaba ari nayo iherezo. Nuko ari Imana ariyo yatangije isezerano ry'imbabazi kandi akaba ari nayo irisoza rwose. Ngo muri yo icyo twe dukora ni iki? Nuko akira imbabazi. Za mbabazi yo zikubyaye za mbabazi no gukiranuka by'Imana iyo bikubyaye nibyo bikubera beriso, nibyo biryo, ni nayo mazi, ni nayo mata. Kuko imbabazi z'Imana zifite ubushobozi bwo kubyara umuntu bukano zikagira gute zikanamurera. Rero izi mbabazi twagiriwe muri Kristo Yesu ni nkuko twatangaga introduction y'iki kiganiro ngo ibyo amatwi atigeze yumva nta kindi ni risezerano ry'imbabazi ari ryo Kristo. Kandi uwo Kristo ni nawe byiringiro by'ubwiza, kandi uwo Kristo nawe mwuka wera mu mitima yacu abamaze kwakira iyo sezerano ry'imbabazi. Rero tugana ku musozo ntabwo usubiza umwanya kugira ngo utange intuze tugana ku musozo. Imana igumugisha cyane. Urakoze cyane Xavier. Urabona mu by'ukuri niyo mpamvu ibyanditswe byera bivuga yuko iyo dukomeje gusoma hahandi mu rwandiko rwa mbere handi twasomye rw'Abakorinto ku gice cyawo cya 2
umurongo wa 15 bavuga ngo ariko umuntu ngo wa 14 aravuga ngo ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka ariko umuntu w'umwuka we arondora byose nyamara ubwe nta umurondora urumva rero no kuvuga ngo mu by'ukuri iteka ryose tuzaba dukurikiza ubwenge bwa muntu ntibishoboka yuko twasingira iby'Imana yagennye ntabwo bishoboka iteka ryose rero mu by'ukuri iteka ryose tuzashaka kumvira Imana mu bwenge bwacu ntabwo byashoboka yuko twamenya Imana oya ntabwo bikunda ariko nanone mu by'ukuri muri kino gihe niko dushaka kumenya Imana turashaka kumenya Imana dushingiye ku bwenge bwacu dukurikije twebwe aricyo kibazo iteka ryose gihari ntabwo rero ariyo mpamvu tubona yuko Imana idashoboye ibintu 100% ahubwo hari pourcentage runaka zanjye hanyuma noneho ikazi kadutwereye urumva ibyo ngibyo rero byerekana yuko mu by'ukuri iyo ari imyibwirire ya wa muntu wa kamere rero Bibiliya ivuze yuko iby'umwuka ari ubupfu kuri we no kuvuga ngo hari ibyo abatarakumva bya bindi amaso atarabona bya bindi amatwi abatarumva biba bikiri ubwiru kuri we Kristo abakiri ubwiru kuri we abagihishwe kuri we kuko no kuvuga ngo ibya Kristo bisomwa iyanyegamo ibikiri ku maso kubera yuko nubwo bwose uyu munsi tubona Kristo izo mbabazi zatanzwe zigatangwa ku isi hose ariko turabona n'uyu munsi abantu bari muri prison abantu baracyafungiranywe ntabwo barazakira ibyo rero no kuvuga ngo birashoboka yuko rero hari ukuntu rero mu by'ukuri umwanzi kubw'amayeri ye menshi hari ukuntu noneho yimura gereza noneho akayinura mu kwibwira yuko nanone wamumenye nkavuga nti ubu ngubu narakumenye kumumenya umwimenyesheje kuko umutima w'umuntu ushukana kurusha ibintu byose nkuko twabivuze hari ukumenya Kristo ariko umwimenyesheje ariko hari no kumenya Kristo umumenyeshejwe n'umwuka nkuko Bibiliya yatubwiye rero no kuvuga ngo rero ukumenya ibyo amatwi atigeze kumva n'ibyo amaso atigeze abona ntabwo uyu munsi kano kanya twabivuga ngo tubirangize ariko noneho mu by'ukuri hari icyo rushaka kongeraho mubanze wenda dusoza iyo umuhanuzi Yesaya abivuga iyo avuga ibya kino gihe cy'iby'Imana yateguriye abayikunda amatatu yigeze yumvwa aho abandi batigeze babibona ariko Imana itwereka ishusho y'icyo gihe uko abantu uko bizaba bimeze muri Yesaya 3:5 ni 20 mvuga ngo icyo gihe abaza muri icyo gihe cy'umwuka wa Kristo aribwo bwiru bwa Kristo mu mitima yacu ngo icyo gihe impumyi zizahumurwa n'ibipfa amatwi bizaziburwa kugira ngo byumve ya makuru n'impumyi zizabona 6 ngo icyo gihe ikirema kizasimbuka nk'impara ngo n'ururimi rw'ikiragi ruzaririmba ngo kuko amazi azadudubiriza mu butayu n'imigezi izatembera mu kidaturwa Imana ishimwe cyane urabona isezerano ry'igihe cyacu ni igihe ibirema bizasimbuka nk'impara ibi rero ntabwo ari muri mileniya n'uyu munsi uyu ni umugabane w'abana b'Imana uyu ni umugabane wacu uyu munsi waho ibirema n'impumyi bihumuka kuko mu mugabane w'itorero ry'Imana nta birema nta mpumyi kuko byahumuwe na ya message itarigeze yumvikana mu mitima y'abantu ubu buzima rero bw'ubu buhanuzi bwa Yesaya n'uyu munsi hatagira rero ubu postponinga cyangwa se kabujyana ikindi gihe icyo udafite muri Kristo Yesu uyu munsi ntuniringire kuzanakigira n'ikindi gihe uramutse uvuye muri buno buzima kuko isezerano ry'abana b'Imana twarihawe uyu munsi kugira ngo twakire umwuzuro w'ibyo Imana yadusezeranyije muri Kristo Yesu ni icyo nongeraga Imana igumugisha cyane tugana ku musozo urabona Bibiliya yatubwiye aho twasomye mu Efeso ku gice cya 3 ivuga yuko ubwiru bwa Kristo bwari bwarahishwe abana b'abantu mu bihe byatambutse dukurikije uwo murongo twakumva yuko ubwiru bwa Kristo wenda Imana itigeze ishaka yuko abantu babumenya nkaho yabuhisha nkuko n'ubundi byanditswe byavuze ariko mu kubuhisha ibyanditswe bivuga suko Imana yavuze ati ibi bintu ntiyagira abantu babimenye ibi bintu nzabifungura igihe runaka muri ubwo rwego ahubwo nuko nyine abantu aribo Bibiliya iravuga ngo umucyo waje mu mwijima umwijima wanga umucyo
uko niko ubwiru bwahishwe. Ni abantu banze kubwakira, ni umwijima wanze kwakira umucyo waraje, abantu bikunda umwijima kuruta umucyo. Uko nguko niko ubwiru bwahishwe, kuko iyo dusoma ibyanditswe dusanga hari abantu mbere y'uko Kristo ahishurwa ariko bo bari baramuhishuriwe urumva, bari baramuhishuriwe. Rero urumva nituvuga kera nitwumve kera nk'imyaka, kuko n'uyu munsi hari uwo bikibereye kera cyane. Niyo mpamvu rero ntabwo Imana yigeze ariyo igira ubugugu bwo kubiduhishurira ngo ibikingi ivuga iti hoya narabibahishe, ahubwo mu by'ukuri ni kwa kundi umucyo wamuritse muri twebwe twarangiza tugakunda umwijima kurutisha umucyo. Uko nguko niko ubwiru bwari bwarahishwe. Rero n'uyu munsi buracyahishwe ku bantu bagikunze umwijima kandi baramurikiwe n'umucyo, babitewe n'uko ngo ibyo bakora ari bibi. Niyo mpamvu ngo batabizana ku mucyo kugira ngo bitangazwe. Amen. Rero mu by'ukuri tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ibyo ugutwi kutigeze kumva, twari turi kuganira turi kurebera hamwe ibyo ugutwi kutigeze kumva, kuko ari byo ikiganiro cyacu tuzajya dukomeza dukora buri munsi kugira ngo turebere hamwe ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibyo amaso atigeze abona, kuko ni bigari cyane kandi ari umugabane w'abana b'Imana twahawe uyu munsi, atari ibintu dutegereje, ahubwo ari ibintu twahawe nk'uko ibyanditswe byatubwiye yuko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo uyu munsi. Rero tugomba kumenya tukabyakira uyu munsi, kubera yuko ntabwo Imana ishobora kuduhereza ibintu ku ngufu, ntabwo yabiduhereza ibintu ku ngufu bidutsindira, ahubwo iyo tumenye neza yuko ibi ngibi byari byarahishwe, kandi abo byari byarahishwe ni jyewe umuntu wa kera, ni jyewe wa kera byari byarahishwe, ariko noneho uyu munsi kubera ko nahindutse umuntu mushya, ibyo bintu narabihawe, narabihishuriwe kugira ngo mbigenderemo nk'uko Imana yabiteganyije kuva kera kose. Rero tuzakomeza turebere hamwe ibyo ugutwi kutigeze kumva, kuko nk'uko twabivuze ni imbabazi z'iteka. Imbabazi z'iteka rero ntabwo twazivuga mu minota 30, zirimo inyigisho nyinshi, zirimo ibiganiro byinshi cyane byibanda ndetse ku bintu byinshi byashyirwaga mu bindi bihe, bya nyuma umuntu yarapfuye. Ibyanditswe byera bizatwereka yuko isezerano ry'ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana ko ari umugabane w'abana b'Imana uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Ibyo rero mu by'ukuri nibyo ugutwi kutigeze kumva tuzakomeza kuganiraho. Turabashimiye rero mu by'ukuri n'abadukurikiranaga bose, turabashimiye yuko bakomeje kudukurikirana kandi bazakomeza gukurikirana ikiganiro ibyo ugutwi kutigeze kumva, kugira ngo dukomeze turebere hamwe ibyo ijambo ry'Imana ritubwira. Twari twarahishwe tukiri kera ubwo ni twebwe dukurikije twebwe nyine umuntu wa kera, ariko uyu munsi tukaba twarabihishuriwe, tubihishuriwe n'umwuka w'Imana. Murakoze rero, Imana ibahereza umugisha mwese. Shalom.